Eza na nyine na naba majari bakemera gukina. Sefu nako azabanza muri Rayon Sports. Ibintu nka bitatu nge nabonye muri iyi match byari binanjyanye. Buriya Rayon Sports ntabwo nagize amahirwe yo kurikurikira. Kuva championnat kuva yatangira pre-season ko ntabwo nari impari. Yewe n'abakinnyi bagiye bagura ntabwo nigeze mungira amahirwe yo kubareba cyane ko ntigeze mbona uburyo najya mu myitozo ngo nge kureba cyangwa ndebe match amikare bakinnye ntabwo nari impari nari ifite amatsiko ndavuga reka ngere kuri stade ndebe Rayon Sports yibatse gute imeze gute cyane ko twifuza ko izaba ikipe iremereye muri championnat mwaka utaha bizafasha championnat yacu kuzamuka kuko championnat arimo EPR na Rayon ntabwo ibiri championnat byibura abandi baza biyongera ariko amakipe ari hejuru cyambere nabonye wane nuko Rayon Sports icyo kwishimira ifite ikipe donc Rayon Sports ifite ikipe ifite ibisubizo ifite groupe ifite effectif ifite groupe ushobora gushakamo ibisubizo birenze kimwe cyangwa se birenze bibiri cyangwa bitatu yewe icya kabiri kuri Rayon Sports ifite qualité donc muri ya groupe yo kubifite ikipe ifitemo qualité harimo abakinnyi hari ikipe nziza akaba n'abakinnyi beza Rayon Sports ifite ikipe ikaba ifite n'abakinnyi bamwe na bamwe beza abakinnyi ngiye kuvuga aba bakinnyi n'urucabana kereka umutoza ni hazamo ibindi bindi hakaba kumuvangira n'ibindi bitandukanye abakinnyi badakorwaho ku buryo abandi bazishakira imyanya umuntu bita Aruna Musa Majari we nibiba ngombwa sefa ajya mutwaze inkweto yiyakire agenda avuge ngo uri gra aho turemera naze kuza guperekana ngo aze kuza kuvangwa giye ngo urabona ngo se ngo Majari wangu nini a a adaroni sefu Majari warakurusha ibi bintu bikurikira bitatu one arakurusha kwa animaje ya ekipe cya kabiri arakurusha kwihutisha umukino cyane donc arihuta mita kabiri Majari wagiye mu Rayon Sports ritimira zamuka bitandukanye na sefu icya gatatu ararusha sefu donc umuntu bita Haruna atanga ibisubizo ku bantu bose ba ekipe ya Rayon Sports ari mu kibuga kurusha safe cyane ibi bintu ko ari bitatu arabirusha safe ku buryo umutoza nandubwo ari nibwo ngo umutoza ejo cy'abantu bose bari muri stade bari bamukomeye amashyi abafana bari bibagirwa vuba bari baracicie bari baranze umuntu bita Majari ariko ejo bamukomeye amashyi ariko niba hari umuntu uri mu rukundo n'abakinnyi ba Reyo n'abafana ba Reyo n'umuntu bita Haruna Masamba twabonye Majari wa mushya ku munsi w'ejo ariko n'umukinnyi naramuka huje n'ubuyobozi bwa Rayon Sports bakaba bamwe bagahuriza hamwe Majari wazafasha ikipe ya Rayon Sports cya kabiri undi mukinnyi udakorwaho na Rhinos kandi na Robertinho yarayamubonye n'umuntu bita Richard ntaruha ni Pierre Mushya Richard ni muntu ki Richard niwe donc Richard niwe moteri wa ekipe Majari wari muri récupération ni igikuta gifasha rinye inyuma ariko umuntu bita Richard niwe muhuza w'igice cy'inyuma cyariyo n'igice cy'imbere donc niwe kiraro kubera iki afite umwuka muhire Kevin adafite afite ibisubizo yaha abakinnyi muhire Kevin ataha nubwo muhire Kevin nawe ari umukinnyi mwiza aba bantu uko ari babiri muri Rayon Sports mu gihe cyose Rayon Sports izakina batarimo ntibizapfa gukunda Rayon Sports ntizapfa guturuna nicyo kintu nabashije kunota ku mugoroba muhire Kevin niba bari bumuhengeke cyane ko tumuzi ko rimwe na rimwe ari igihe bamuhengeka niba bazamushyira ku 10 n'uburenganzira bwabo nanose iki kintu kindi rero kuri Rayon Sports rinye yabo y'imbere y'inyuma kuri kabiri nta kibazo kuri gatatu nta kibazo axe nta kibazo kuko bafite n'undi munyamahanga bazanye tutarabona umuhanga nawe ubona ariko birashoboka ko ari mwiza shingiye kuri CV yiwe birashoboka ko ari mwiza Imabre ni mwiza uriya bakinanye ni muzima gatandatu bafite ibisubizo ku munani bafite ibisubizo kwa Rishari na Muhire Kevin bakina Rayon Sports ifite iki kibazo nakubwiye we na Hitimana Kurote ndabivugira hano ibyanjye mbivuga kare umuntu bita Paplay ntazatanga ibisubizo muri Rayon Paplay sinzi uko biri bugende miliyoni 22 Rayon Sports yatanze hari yaho oya nashika se anta nago ari ngiyebwo mwubwiye uko nabibonye byanjye nibitinda kandi uzabibona Paplay ntashobora kuzaba igisubizo muri Rayon ku 10 kubera Rayon Sports ikeneye nimero 10 urenze Paplay utari muhire Kevin w'umuhengekano ariko ejo yakinye bamukije ku ruhande kandi nkubwira ngo match ya Musanze yakinye ku 10 eh match ya match y'ejo
bamubanje ku ruhande bafataje bamushyira kuri kangahe ku 9 nabwo paplay urukunateye paplay kubera worklet wiri hasi abakinnyi bose bariyo ibishoboka numero 10 Lyon Sport ikeneye nuri kuri level irenze ufite kugira ngo byumve cyane ishimwe mu ishimwe Chris ishimwe Kevin sorry ishimwe Fisto ni mwiza kurusha paplay ku 10 kandi ishimwe Kevin ishimwe Fisto siwe gisubizo cyari ku 10 Gundogan oya ni kimenye menye Roberto yavuze gute yavuze ngo ari bihanga muri squad muri imbere imbere Lyon Sport kuva inyuma kugera ku 8 ni perfect Lyon Sport ku 10 ikeneye umuntu sinza aho bari mu mukuri nibo bwabo numero 9 sindabona uyu nguyu mushya bari abashya babishye eh bacya reka tubagirira ikizere tubaho umupira kubera ko ntibarakina kongera uchas bari erenga ngonye se Lyon Sport ikeneye numero 7 ndabivuga nemye bibe byiza mu byumve ni mu byumve savange ndavuga ibyo nabonye nka anta bishobora gufasha ariyo icyo nshima gitari nuko Robert Inge nawe yabivuze Lyon Sport ikeneye numero 7 utari Haruna utari Fisto muhengekano Haruna n'umuhengekano Haruna stireni yiye Haruna stire ijyana n'imyaka niye n'ugukina icyo bita free roll n'ugukinira hano atari abantu n'ugukina hano ategerana n'umuntu kanyizo n'ugukina donc niyo mpamvu wanabibonye Haruna yazaga muri Mediane kandi ari arimo gukina 7 Lyon Sport ikeneye 7 nyayo elenga uko narayimubonye elenga uyu mukongomani sebo ni mwiza uko narayimubonye ni mwiza rwose n'umusore ubona watanga passe n'umusore wihuta n'umusore ufite donc afite ubwenge na skills afite donc afite football understanding arayumva urabona ko hari ibyo akora ariko reyo oya ntimubintere mu rushinge nge nta nge mfite uko nabibonye nka anta re ikeneye numero 10 utari runi umuhengekano oya re ikeneye 7 nabo bakinyi babiri nabonye Lyon Sport ikeneye ibindi Lyon Sport ifite groupe nziza mu bihari Robertinho arwane nabyo cyakora ikindi kintu ntareka kuvuga aba bana ba Jesus nabonye oya aba nabana nyine reka abana bajye muri Desert Desert Division aba nabana reka abana bajye muri Desert Division yakoraga none hari uyu nguyu mwavuze ngo ni oya ariko akinyi natabishye yitwa Adama Bagayogo inde Bagayogo mwanya ni kanga akina ku 10 akina ni 10 ni 10 ya oya ntanago twa ejo ntago twambo ziko yagiye mu bazana nyine kuki utamubonye bazamu 5 icyo kuki utamubonye mwanya uhagije si nicyo wenda wakibaza nyine dore cyo nakubwiye ni iki ntabwo navuze ngo uyu mwana ntashoboye yitwa Bagayogo yitwa Adama Bagayogo numukinnyi mwiza w'umwana ariko Lyon Sport brother hari ni Bagayogo Lyon Sport ikeneye Bagayogo Lyon Sport kanyizogo Lyon Sport nayibonye ikeneye imyanya ibiri yonyine yonyine Lyon Sport ikeneye numero 10 Lyon Sport ni mekeneye numero 7 ibi nzabikwibutsa muri champion uzimpamvu Haruna ntazaguye igisubizo ku 10 uzimpamvu uyu paplay ntazaguye igisubizo ku 10 Fisto ntazakubera igisubizo ku 10 uzabaterekayo ariko ibyo bagomba kugonga numero 10 ntago bazabivuja dore kintu gihari anta nicyo nabashe kunota kuri iri ibindi ibindi mu yandi magambo Lyon Sport igeze nko kuri 95 yubaka ikipe nziza ariko harimo inikawuda aho hano vuse ahubwo sinzi niba mukira kintu Robertinho bikomoje byabataka sinzi niba tarazi ko bari abaje ariko nawe wenda ravuga ati nabagira ho dute ko sinda babona gusa nkuko ariko muje Lyon Sport ni ikipe nziza anta n'acyo kintu n'acyo umuntu yakishimira ko Lyon Sport ni ikipe izatanga challenge iyo umutoza azazira pe kuko burya gutoza ikipe nziza rwose dodo ni kimwe iyo utoza ikipe ufite ibisubizo byinshi amahitamo ko nashine nabi ntacyo bitwaye ushobora kuza n'umuhengekana kana gakina neza twaravuze ngo ruboneka ku ruhande abahengetse kandi gatanga umusaruro ariko hakina kurusha babaka banyuriye umwanya bakina umwanya baba barafinda bamenyereye nubwo ngo Lyon Sport ifite ibisubizo byinshi ku buryo Robertinho ntiyabura umusaruro ngo jyewe ngo nabuze nomero 7 nyawe nuko mu bakina birashoboka ko ari Shari wamuhengeka agakina neza kurusha umuwinga nyawe kubera ko ufite ibisubizo byinshi ntabwo ushobora gutsindwa ngo ugire impamvu mu bizirukanisha Robertinho hakiri kare harimo no gupanga ikipe